kubona mama agiye usikama ngera kumubona mukomere cyane baramukije ni mukunzi wanyu makondo ndagira ngo muri aka kanya tuganire ku ngingo zisanzwe za zindi za mako ariko kandi ndagira ngo tujye twibaza ibintu kandi dutekereze ibintu byo tubona tugerageze kufata isano kumenya isano yaho ibintu bijya ibintu birashushanya iki ubufate kuri kase ni munsi ibyo turi kubona kanya biduteguriye iki biduhiye iki ibintu byinshi cyane tugenda tubona buri munsi ariko abantu bagakomeza kubisubiramo bya bindi bya kera n'ubundi bikagaruka mu isura nka ya yindi ibihe nibyo bitandukanye ariko abantu bagakomeza kubyirengagiza hari byinshi cyane byagiye bibaho FPR ikagenda yambura abantu imitungo yisunze amategeko igafata itegeko ariko ikarikoresha aho itagomba gukora kwambura abantu imitungo yabo gusahura kwica umuntu kugira ngo utware ibye abari hanze y'igihugu imitungo idafite ba nyirayo igomba gutwarwa hari umutungo n'umwe ubaho utagira nyirawo umutungo ushobora kututagira nyirawo kabone n'ubutaka ubungubu dutuyeho buba bufite ba nyirabwo bufite ibihugu hari ibihugu byinshi cyane bifite ubutaka busagutse abaturage babwo ariko ubwo butaka nabwo bufite bene kuko n'ubwa bene gihugu ibyo bintu byose rero iyo ubirebye usanga ni uburyo bwo kwambura ariko kandi hari byinshi FPR igenda yambura abantu ikabambura kubera ubujiji ikabambura kubera uburangare abantu bakabyemera bakabyakira hari abantu benshi cyane bagiye basenyirwa amazu akarorero ni nka Kangondo uriya mutungo waragiye hariya ntabwo nshobora kuvuga ko ari ubujiji ni igitugu cyabayeho kugira ngo bariya abantu bamburwe iyabo si ibyo gusa hari abantu bagiye bamburwa uburenganzira ku mitungo y'ababyeyi babo kubera ko umutungo bawushaka umubyeyi wawe bakamushyiraho icyasha bakamushyiraho umuzigo wa jenoside iyo bagushyizeho icyo kintu ibyo byose biba bigiye indishyi z'akababaro ariko si ibyo gusa nshaka kuvuga gahunda ziriho mu gihugu zo kwegeranya abantu
ngo babaremeye ikintu abantu bakagenda bakarundamo amafaranga bamara kurundamo amafaranga cya kintu nta mategeko gifite ntuza huzabaza nuhomba bizagenda bitereka bapfa kuba kinga icyo kintu maso bundi bakabitwaruka abane igihugu rero iyo bakomeje kwicara bagasinzira ngo turambuwe nta kundi nyine biragenda kubera ko hadusomyemo cyo kwemera ibyo batugize uburangare ubwoba tubwira ko batwica kagira ngo bo ntabwo bapfa hari ibintu byinshi cyane abantu bari kuvuga muri iyi minsi bijyanye no kuri Congo ntabwo nshaka kubivuga uko Congo yabaye indangare kuva kera hose abantu bamaze kwiyinstara mu gihugu cya Congo kugira ngo bavanemo ni ibintu bizasaba imyaka nk'iyishize bizatwara imbaraga hari umuntu yamaze kuba hari abantu nk'umukongomani kandi benshi bajya kure ntabwo bahitira ku mupaka abandi bari Kinshasa ndabyibuka ngira ngo ni muri za 1994 niba ntibeshye ubwo baje bakayoragura aba abahoze mu gisirikare cya Habyarimana mu bweyeye urubyiruko babandi bitagaza za ko defense iki barabatwaye imyaka muri Congo biba amabuye agaciro ya Congo baragarutse bagarukanye iki ntacyo aka kanya bakongera gufata umuntu ngo tugende uteza ko wigezeyo nta kintu bigeze bakumarira wavuye imbokoboko watahiye kurya gusa no kunywa Congo imyaka yari imaze mu byukuri yarawo ndashobora kurenganya Fpr ubonye igihugu kingana kuri yagifite amabuye y'agaciro bene cyo bibereye mu muziki aba Fpr ikagitoragura ntabwo niyo mpamvu kuvana mu Fpr bizayigora kuko Congo yasinziriye kuva kera udukino bayikina ibyo bintu byose nibigaragaza urare bangare bwa Congo Fpr itwara iby'indangare mu byukuri Fpr ntabwo itwara iby'indangare gusa Fpr itwara imitungo y'abatishoboye abo ntabwo bongera ku asasa bya bindi twumvise ngo bagiye kwanyuza ngo ngo bashaka kwanyuza igikorwa remezo ibyo bintu iyo bibaye baba bagutwa mutungo ntangurane Fpr ishobora kuguhereza ibyo bintu rero abantu ni babanze bamenye nuko Fpr ikintu kangisha ni intwaro abantu ntibashaka gufata intwaro nta kindi kintu ushobora gukoresha aho ngaho ariko urebye utuntu twinuze tw'amafuti bashukisha abantu ngo bari mu biganiro ukumva nk'ibintu Museveni avuga wajya kumva ukumva amadiskuru ya Kagame wajya kumva ukumva ibintu abantu bari gupropoza mu by'ukuri wibaza niba ari kubigira abana bato wibaza niba kubigira umuntu udakomeye mu mutwe nta kuntu rero abantu ni niba abantu nyine bakwifata amapfa Fpr igomba kubitwara nta kindi ntambara zibereho ku isi ni ukurwanira inyungu za bene igihugu ubwo rero niba abantu babona ko abene igihugu basinziriye nta kintu babwiye bazabambura batwara ibyabo ibintu murambivuga niba umuntu ashobora kujya kuri konti y'umuntu agateruha amafaranga yose akayimura akayatwara undi muntu aje akajya agatera amafaranga akayajyana muri banki usurumva abo bantu bumva hari ibintu bitumvikana hari ibintu udashobora gusobanurira abandi bantu ngo babyumve keretse abanyarwanda gusa aho umuntu ashobora kugutegeka icyo ugomba gukorera umurima wawe gusa ubwo buhake kuko niba ari na revolution ntiyatinze mwibuke neza ko Congo yakomeje kwitwara abajeyi iyumva ko nta kibazo aka kanya nibwo ikangutse isanga igihugu cyararangiye nta kindi kintu nta yindi misiyo Fpr hariye ni uko igomba gusahura ibihugu bya Afurika cyane cyane Congo igashyira abashebuja bayiteretse hariya ku maraso
abantu rero niyo bakomeje ku bakomeze gufata ibintu minenegwe nta kundi nibemere nyine bitwarwe bigende usibye ko ku giti cyanjye ndamya neza ko nta wantwara umutungo wabo uyu munsi haba nejo haba n'imyaka ijana hazabara abandi bantu bankomokaho ariko kubona abantu b'abagabo rwose dushaka ibintu ibiganiro ngo diplomasi tugahura mu ishuri ukajya kwiga ikintu ufitiye diplome ngo ugiye kukigamo ikigo gifite ntambe mumbwize ukuri bariya abantu turabazi uko bakora turabazi uko bateye diplomasi zinda amasomo akomeje kuba menshi byo kutume mutwe ariko ugerageje ngo uvuge ko nta kindi kintu kigomba gukorwa ari intambara barakwa ngo ya ngo intambara wo ariko nzaseka bazabyibuka igihe cyararenze nzaseka abazabyibuka igihe cyararenze kubura ku bintu byo kujya twirigwa tu simbizi sinzi ko nabivuga akenshi tukibagirwa n'ibyo turimo tukajya mu ntambara hagati yacu hari ikiganiro ngeze gukora muzasubira inyuma mu kirebe ikiganiro kivuga ngo izihiga na zihigwa umuhigi arushywa no kugira gute no gutoragura umuntu urebye ibintu dutamwanya urebye ibintu dutamwe imbaraga ikibazo dufite ni kimwe ariko irari no gupingana gusuzugurana ntibishobora gutuma bashyira hamwe abo bantu uzibeshye ubabwire ko abantu bagomba kwambarira urugamba ntibishoboka abantu ngo barashaka kugenda bicare ngo bicare mu rugwiro ngo ku magambo kuri diplomasi ntibizashoboka nta nubwo bigeze baho mu gihugu cy'iwanyu ntabwo biteze kubaho ngaho mumbwire namwe uruhugu rungana nka Congo kuriya murebe ukuntu rungana murebe abenegihugu rufite kubangana ariko bakabuzwa amahoro n'urushishi wase Fpr wayirenganye cyangwa ntabwo narenganye rwose Fpr itwara iby'indangare itwara iby'impumyi igatwara iby'abanyantege ntigatwara iby'abakomeye ariko iby'indangare nk'ibya Congo biriya byo kwirirwa umuntu abisakuzaho no guta umwanya ntibyumvikane ibaze nawe uri umwenegihugu w'igihugu nka kiriya ufata ijambo uri perezida ukanirwa no gushyira hamwe igisirikare cyo kurinda umupaka wawe gusa kuko Fpr yo nubwo umuntu yayivuma akayituka akagira gute kuko Fpr ubwo nayirenganyiriza iki abantu bazi ko bicaye kuri diyama bicaye kuri zahabu bicaye ku mitungo ntazi bicaye kuri za uranium bicaye ku biki n'ibiki bazi neza ko abarengerazuba ibyo bintu babikeneye ni ubutunzi bukomeye cyane aho umuntu arambara miliyoni y'amadolari mu ijosi abantu basigaye baracanye ku maso muri Amerika umuntu agendana konte yiwe mu ijosi impeta bambara ku maboko ibikomo bambara ku maboko by'amadiyama n'amazahabu shenete z'amadiyama n'amazahabu ugasanga umuntu afite bije yambaye amabije y'ibihugu bikennye ubundi ibyo bintu urabizi ko bikene warangiza ukajya ngaho ukajya kwivinira ndomboro aho ngaho naho abazungu bari babarungutse bari bamaze kubona ko abo bantu bazabinjirira Fpr nayo ikagenda igasahura niyo mpamvu uko myese Fpr igomba kumwica ko Fpr ibyaha ikora habonetse ubutabera nyabwo habakatira imyaka igihumbi so tutiriwe tubeshyanya rero mwa bantu mwe mujye mureka twemere intege nke zacu twemere n'imiteto yacu kuko ntabwo ushobora kubisobanura umuntu agiye ku kazi
umuntu agiye ku kazi akoze ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu ukwa kane mu mezi atandatu wa muhembe ya mezi abiri yane asubiye kuri ako kazi bwose ako kazi yagakuye hehe nabwo ahembwa umushahara wari 2000 mu 300 bakaguhemba 100,000 gusa ukabyemerwa subira muri kakaza kwase bwose uburangare erekare ko imirimo myinshi cyane uko umwari mubaje ukamufundi uba kukaba umutayeri ukacuruza izo nyanya niba bishobotse batazi menye ushobora gukata makara ushobora kubumba amatafari ariko umuntu aricera aho ngaho muri bwa buswa kubira ko yashize ikaramu hano ngo ndi mwarimo warangiza ukajya gukorera umuntu utazaguhemba amezi atanu atandatu hene amafaranga iyo bayatwaye rero niyo mvuga ko arayi ndangara mu by'ukuri namwe tujye twisubira natwe turebe umuntu arakwicira abantu mu gitondo nimugoroba yarangiza agafata umwe mu bana babo akajya kumugira umusirikare abandi yarabisha urumva koko abo bantu urumva ubwenge bwacu bumeze gute ubwenge bwacu bumeze gute gora amagi gusa ndababwiza ukuri oya banshimuse bankoresha ibyo bashakaho ariko simbizi Imana imenye uko umuntu ateye ari asahantu sahantu ho kwicara ngo hari ibintu bye ku oya gose wanyica ariko nange narengeje akaboko cyangwa se nahimye rwa rutoki simba beshi arabantu bambwira ngo ariko ngo kuvuga ngo nta miryango ufite ntabwo tugomba imbohe z'imiryango wowe nyamaswa igufatiye amatungo none ngo kujya ngo matungo adapfa wowe gendi kurye ushobora kuyirasa wenda se ukayirasa nabo bantu bakaba bajyanwa n'uwo mwambi biranashoboka ko wayirasa ikabarekura witara ryikamuka hasi ariko kuri jyewe mako hari ibintu bitaza mu bwonko bwanjye nk'ibicucu byirirwa bisingiza iriya leta niba nta umuntu afite inshuti ye azi neza ko Fpr yamwiye iyo nshuti ako nta n'ubucuti wa burimo ngo ntabwo anyicira inshuti unyicira umuvandimwe unyicira umubyeyi nindangiza ngo hari gusaba ntiyo igikuru nakura meza nkiviraho ikibazo cy'abanyarwanda rero sinzi ibintu hari abantu hari umuntu nubwo amasasi yavuga ati je sinzarenga umupaka w'iki gihugu barahari abantu bateye ko barahari ibyo bamugira byose akemera turatandukanye rero ku isi turatandukanye oya hari ibintu bimwe tugomba kwimenya tukamenya ko amakosa menshi ni ayacu ariko igihugu bakwicisha inzara bakicisha inzara umwana na se na nyirakuru n'abandi ngo kirazira kwigaragambya murumva abo bene igihugu imitwe yabo ukuntu imeze guhanga amahanga sura yatinya ayo mahanga ntaba ari kurebera ibyo bintu siyo ari inyuma nose urumva urubanza baguciye rundi n'uruhe hari undi rubanza baguciye ntabwo tugomba kuguma rero mu bintu
bidafite akamaro ibintu gukomeza gutinya gupfa kandi n'undi uri gupfiramo tinya gupfa ugapfiramo kuri no kuwa ngo ngiye guhangana n'urupfu n'ubu buryo ntire cyangwa mfe nta bindi ariko hari ibintu biteye ubwoba urebye impfu abahutu bapfa ukareba n'ubwinshi bwabo nta cyatuma rwose Fpr itabanyara mu gahanga harantu hamwe ngiye nkagarukira Fpr nk'abandi ngiye nabigira gute reba imyaka abantu bamaze hanze abantu ariko kwiyoorganiza ngo no kwitandukanya n'uwo abinjiriye bikananirana umuragira ngo Fpr tuzayishinze ibingana gute ntabwo ngiye kure kuko nsa n'unaniwe kandi ntabwo ndi kwiyumva neza ariko ntibyamanyeganiriza nk'uko bisabwe ariko kandi twirinde kuba indangare twirinde kuba indangare hari ibintu byinshi cyane tugomba kubamo indangare ikibabaje nuko ibyo twakagombye gukora nta gaciro tubiha ikindi amaformire y'ibintu bihanitse cyangwa dukeneye iki bantu bazana amaformire bazayazana abantu bari mu mahoro bantu bafite igihugu ariko kuzana ibintu by'ibishinga binini cyane ibintu by'amaformire ntazi ukuntu meze kwitwara ruzungu kandi twebwe bafite ni ibintu bibabaje ni ibintu buri munsi numva binkora ahantu reka rero mbasezere nk'uko ndibabwiye ndananiwe kandi mu by'ukuri ntabwo mu masaha 48 ashize naryamye mu masaha make cyane ashoboka amasaha atageze ku 10 ubwo rero mureka mbareke mukomeze musabikanyiza inkuru kandi muzihereze benshi abashoboka muzibagezeho tekereza icyabohora igihugu dutekereza ikintu cyatuma Fpr yumva ko natwe turi abantu tari gukomeza tuzi ko neza ariyo yatwica ariyo yatwamba ariyo yatugize dupfuye nabi kunguko sawa rero tuzongera ninza kubona karyo mu yandi masaha ari imbere hano burakeye ni senda ziri kubura iminota mike cyane ubwo reka mfate umwe kugira ngo no hirya y'ejo nzabone icyo nshobora kubagezaho nkomeye kandi amagara meza burya ngo niyo ageze umuntu ku cyo yifuza nimwirambire musigare n'amahoro y'Imana bye.